Bibiri hari ishyamba mu 2000 gusa se, cyangwa 95, 95? Icyenda se, 95 hari mu Rwanda, ariko muri za 2000 hari ishyamba. Hariya ni ikiraro cyo cyande se? Buriya ni ikiraro cya Tadeyo. Buriya se harimo inka? Ko zitagaragara se? Ariko zirimo rero. Hariya hari iki? Hari izindi muri ako kazi. Hari izindi, hari ibindi biraro hariya muri biriya biti byo hasi. Reba hakurya hariya ukuntu hasa neza. Uza ahangaha, uyu muhanda nibawukora hagarara gutya noneho. Urabona rwose ko uzabona ari ahantu hameze neza cyane. Niba hazaba hasa neza. Cyane. Fata akantu hasa. Aho namara kugira aha hazasa neza. Rwose hazasa neza. Uzajya usanga Uzamanuka hano gutya no muri kontineri, umanuke n'aha, wambukane n'iki giti, wambuke gutya, ukatemo ayo mazu, usenye aya mazu, ugende mpaka utwitse kure gukora. Bitewe n'ukuntu havugwaga, iyo bahubaka, dore nk'aho igishanga bakahakorera jardin y'icyitegererezo. Urwo rutoki rwose, hariya ku ntunza hasi, igishanga kizazaga hariya ku mugezi hasi. Naho hose ni amazu. Ariko hejuru aya mazu ni aya Nyagatovu. Urabona kuri icyapa, ukaza ukagera kuri iyi ngiyi iri ni isize akarangi, iyi niyo Nyagatovu. Hariya wahajya. Umuhanda uhereye he? Kariya ni uriya ureba ahari, buriya ni umuhanda kuri uko uruzitiro rumeze. Hano umuhanda buri ikamyo irahamanuka igakomeza. Ikamyo icamo ikazenguruka iriya nzu. Igakomeza, ikagera kuri hariya hari amazu bakamanuka bagasuka hasi ku mugano. Iki gishanga ni icyabo cyose? Oya. Iki gishanga kino, iki gishanga ugarutse. Ugarutse hehe? Urabona kuri ibi biti, ugakomeza ko hari amagereveriyo ureba, ugakomeza ugasa n'uzenguruka, ubona ibindi biti bizengurutse gutya. Mwaba Tadeyo ni ukugaruka hano hari ibiraro, ahangaha hari mwasimba hakoroteye gutya. Noneho kiriya cyo hirya ubona ni icya Nyiranzayimba. Ukagenda ukagera hamwe na Kirenga. Mwa Kirenga ni mw'izo ntoki ubona, n'ibyo byo hakurya bikoroteye, ukagenda ugasuka hasi mukabona n'ibyo bitoki ubona hamwe mwa Kirenga. Ukagenda ugapaka mwa Simba hirya kwa Kirenga, ukazanywa Maderena, amazu hirya arenga ari ririya ryo ni irimbi rero ryo hakurya. Ririya ni irimbi. Kuri hariya muri biriya biti? Biriya biti ni mu irimbi buriya. Biriya urabona ko biriya biriya. Iyi nzu hehe? Biriya biriya kano. Hariya. Biriya ni bya biraro. Biriya ni ibiraro. Ikamyo rero imanuka hano igakomeza ijya hano, kuko hano muri biraro mu gatanga. Abase nabo batuye inaha aho hano hariya? Batuye aha ngaha, batuye mu muhanda. Hehe? Hariya mu gihugu. Uyu nguyu atuye hariya, uyu nguyu atuye kuri ya transfert hariya mu gisozi kuri ya transfert hariya. Uyu nguyu atuye hano haruguru y'akagari munsi ya etaje. Hariya haruguru. Hanyuma ibiraro baza kuhashyira gusa ari abashumba. Hano hantu ni heza. Ngiyi inka nini. Ngiriye ariko se ni imwe? Ko bazirukankanye harimo nkeya nkeya. Bajya. Umushumba n'izindi inka ntuzireba. Urabona ko amakamyo yo gutwara ibitanda hano hari abatuye abantu. Aha ni umuturage wa gakondo wari uhari, hari ishyamba ry'uba uyu niwe waguriye aragenda. Baramuguriye aragenda, yari atuyemo aha ngaha. Yaratuye. Niba rero izagenda itike ya saa ku mugano. Ubu hariya hakurya ni Kibagabaga. Ni Kibagabaga. Noneho umucanga bawucukuramo aha ngaha? Ibi ngibi ni ibitaka bacukuye bakora ruhurura, ibiti bazana aha ngaha. Ni ibitaka bitari imicanga. Abagabo rero ni babiri, umwe na muramu wundi. Aba batuye aha. Turagiye. Izi nka zirasa neza pe. Ino ruhurura ni nini cyane pe. Bahubatse. Ntibari busatire kino gishanga. Inyuma hari ibyo biba rimwe. Hariya hirya ntabwo n'ikibazo nasanga. Niko cyubatse, niko bagize bubaka. Bazakomeza bubake. Ubu ni umucanga, uyu mucanga ukabona n'inzu. Amatungo. Ibaze hari inka, hari ihene, kandi ugasanga arayita arayita iki? Imbuga. Ati ni imbwa. Izi hene ariko nta zindi se? Ariko yishatse yakwambuka ijya gushaka buriya bwatsi. Ariko wa mugani itinya ahantu harehare gutya, buriya ihene nayo igira ubwoba. Igira ubwoba. Nuko aha ari ukubera izuba. Ni nijoro y'aya masaha. Ugeze gutya. Hano ukuntu hasa neza. Hano hazaba heza. Hazaba heza cyane pe. Noneho reba hariya hakurya. Rebe hariya hakurya harebye ku ifoto. Urabona ukuntu hameze. Ni heza cyane. Ngaho noneho ukibaza uti nibamara kuhubaka urabona ka gati nakwerekaga n'irangi basizeho. Kariya gasize irangi niryo fatizo. N'umuhanda uzaca. Uhite wambukanya hariya hakurya. Usenya aya mazu yo hakurya. Ubu ntawagatema kariya gati. Wagatemye abagabo batari basubira bagatema bashaka indi. Ahubwo se kagufasha iki ko atari n'igiti kinini. Ko bafotoye.